kukireho tuvuguru urugero nafashe nk'izina kanyombya reka mbere kuri kanyobya kanyobya nashaka gukora umuntu umuhangano perezisonnage fictifu cyangwa karagita w'umuntu wivugira ibyo ashatse byose ntategwe kandi yumva atabigayirwa wamuje n'inyobya iyo wabimenye inyobya mu kinyarwanda nabwo nawe uzi inyobwa kuyomba se kaganda burya dufite mu kinyarwanda dufite icyo bita inkoko y'inganda inoko niyo kabara karagasaki kanga n'urwara ntigatinye inkoko kazi nini gutyasamusure umusure turamenyereye ni inyoni ntabwo ziri fideli usanga ishobora kugira abagore benshi ubwo bw'inyoni usanga inyoni ari imwe iyayo ariko uko tuzi umusore tuzi ko ugenda agenda kandi koko muri karakira y'uwo muntu ni ibyo twakora hanyuma haraho inagenzi myiza tuvuge iyo uze nka mukarujanga urabona uko angana n'urujanga uko rungana cyangwa inzu uvu na nyiramba uko bangana ni ntoza ahongaho hakazamo no kuziriza yego iyo yaje gute nyine inzu uvuye ukuntu gihagararo ni izina ntibihura aho nyine udashaka nyine kumva kujya mu nganzo bukaduhariye amazina kuri abo ngabo nkubwiye batatu nyina wa mbogo nzovu na mukarujangamico ya mbere nakoze ya mbere hese kuri radiyo rwanda yitwa inkoracyobo indi yamenyekanye n ishimiye kwakira habyanimana charles abenshi uh, umuntu avuze izina ahita uh, avuga ati uwo mugabo n'indi niindii munsi ikiganiro ari kuvuza amazina nka samsurkavug sekaganda kanyombya wahita wahitumenya uhishe inyuma ayo mazina twamenye uh, mu myaka irenga cmi nianu iri hanze cyangwa se iri ku isoko bitewe na filimi zinyuranye wagiye ubamenya wa ariko umuntu avuze nka zirazishya uhita ubyumva neza ni filim abantu benshi bamenye mu myaka ya CD benshi bazihererekanya ariko ko uh, munsi twishimiyetuuanaaabyrimana carls wagize uhare mu kuba twaramenye ayo mazina waehar twarabonye iyo filimi iri ku isoko Charles tuua kaze eh imyaka ibaye myinshi nagerageje kuvuga bice cyane kuri wowe nzi ariko umuntu e, ashobora kwibaza ari byinshi twumvishe ari bi utubwiye ariksabyrimana caes muriomyakamabbr ahisobanura ate ni muntu ki muri sinema urakoze mu by'ukuri nta wambaje urugendo rwanjye muri sinema muri iyo myaka makumyabiri n'ibiri navuga ko mu by'ukuri filime ya mbere nakoze yitwaga ntawumenya aho bwira ageze yari filime yakozwe bitewe n'ikigo cy'ubwiteganyirize bw'abakozi cyitwaga ke sosiyali ubu ni arasesibi rero muri iyo myaka nibwo natangiye kuyikora ariko nakubwira yuko nange ntemeze nk'inkomyi igendesha inkoni igenda yumvisha aho uri bukandagire kuko nta hantu n'ingiza mbona bakora filime ariko nabonaga udufilime tuva muri iya bihugu by'uburengerazuba bwa afurika urimo abakinnyi ba suke siriki ibintu ibyo ngibyo ubwo rero ni nigeria cyangwa se burkina Faso gutyo noneho rero izo filime nabonaga ari nziza twe tuzi mu myaka abanyarwanda numva ashaka nanjye kubwira abanyarwanda mbasetsa nkaha ubutumwa mu buryo bwo gusetsa ariko mbere yaho nakoraga amakinamico amakinamico ntago yakunze kuva kera asanzwe atanduka kuri radiyo atanduka banakina mu ruhame ibyo nabikoraga kuva na kera nanjye nkiri mutoya noneho rero iyo firime yo igihe cyo kwikora kigeze ntabwo nene ntabwo nabonaho bakora firime gusa naribwiraga ni kuri televiziyo buriya hari abatekinisiye babishobora ndagenda ndeba abo tuvugana mbonamo umukameramani akaza agakora kamera agatoza abakinnyi akanatuyobora urabona ngo abikora byose ari umwe wari waranditse wowe ufite siteti ye naranditse naranditse noneho dukora igihe gito mbona uko twifuza ko bisohoka ntibabishoboye nza kumenya ko ari ikigo gishinzwe ikusanyamakuru n'itangazamakuru muri minisiteri y'ubuzima ngira ngo usange abantu noneho bafite mu mahugurwa babyize mu bufaransa harimo uwa kamera abizi uwuteranya amashusho wabizi nawe yarabihugukiye ndetse n'uyobora uri bo twakomezanyije kugira iyo filime irangira iri filime yafataga nk'uduce tw'iminota makumyabiri makumyabiri n'itanu tugera kuri mirongo hafi mirongo inani sinibuka neza ariko twari twinshi kuko twatambutsaga buri wa kabiri kandi bikarenga umwaka bikagira mwaka wa kabiri nko hagati gutyo ubwo za episode za episode ubwo ubwo z'uko uyangagamo byumve neza yego ni episode icyo gihe rero wumvise yuko nagendaga nanjye ntazi ibyo nkora ariko abo bantu bize bize babikoraga nagendaga mbona ibyo bakora bakora ku buryo nyuma yaho muri ndumva ari bibiri na gatanu iyo iyo zirarazi intuzi ntabwo niba irageze ni muri bibiri na kabiri niyo filime ya mbere yawe wakoze ishyize ku isoko ya mbere yego ntabwo nishyize ku isoko narayikoze kuko ikigo cy'ubwiteganyirize bw'abakozi cyatanze amafaranga ijana ku ijana yo kuyikora ndabona amafaranga yanjye nashoye kandi icyaba kigamijwe kugira ngo ubwiteganyirize bw'abakozi bumenyekane byaciye kuri televiziyo y'u rwanda ubwo rero yaramenyekanye irakundwa noneho bituma muri bibiri na gatanu mbona ikindi kigo kinsaba gukora firime nk'iyo ngiyo nibwo nako ko zitwa haranira kubaho haranira kubaho ariyo firime mu by'ukuri nange ntekereje numva indyohe n'umudayireba nkumva nange irandi iyo haranira kubaho rero nari namaze kumenya noneho ibintu bijyanye na na tekinike yo gukora hari ubumenyi bucyarakuye muri ako bantu nakuye noneho ndabukoresha ndabukoresha uwa kamera arahari njye nkoresha mu kutoza abakinnyi no kubayobora nabi mfite uwa kamera nuteranya amashusho noneho iyo filime nayo iba nziza kandi irakundwa noneho icyo gihe mbonye ukuntu ikunzwe bintera ishema ryo kubyiga noneho nanjye hari ishuri ryo muri canada ryigisha kuba wayobora filime ndaryiga wagiye muri canada ubu ntabwo nagiyewe byiga onulayini kandi bigisha neza cyane ku buryo baguha n'ibizame ukabona impamyabumenyi ndabyiga rwose bingirira akamaro ku buryo natangiye natange zirara zishya muri bibiri n'icyenda ntunyitangira nshobora kuyiyoborera hari ubumenyi ufite cyane kuyiyoborera noneho no kwiteranyiriza amashusho nabyo ndabikora icyo gihe nayo nanditse tugerage urumva izo filime nakoze kujya kuri izo zishya nizo navuga filime eshatu zagiye ku isoko ziragaragara kandi nkoresha ya mazina wavuze kuva kuri filime ya mbere kugera ku ya kabiri kugera kuri ya gatatu ngamije kugira ngo ayo mazina afate imbaraga kuko uburyo icyo nakwita ni igihangana umuntu ya peresonaje karagita ni ubucuruzi nagenda ngo ifate imbaraga niyo mpamvu neza muri filime ya mbere niya kabiri na gatatu habaye kudahindura amazina yeg haba kudahindura amazina kandi zikaba n'inkuru zisa nkaho zikurikirany mm. zikurikiranye mm. bituma ronantuzay amazina nakoresheje y'abakinnyi amenyekana amenye kandi arakomeraitwatangie uvuga uti byari bimeze nkaho ari nkimumyi nawe utazaho uri kujya bisa naho rero umuntu yakumva kwinjira muri sinema uh, yari gahunda isanzwe navuga ngo mu buzima bwanjye nzakora nzakora firime nakoraga ikinamico nayo itangiye kera nkuko nakubwiye mbonye abakora turiya du firimi two nakubwiye twoduma ba sike na siriki noneho nkabona ari ibintu bijya gusa n'aya makinamico nakoraga noneho kubera ko nakoraga mu kigo cy'ubwitanyirize bw'abakozi haza gutekerezwa nigena atangira igitekerezo cy'uko bishoboka ko twakoresha ubu buryo nk'ubwo ngubwo kugira ngo abantu bamenye ubwiteganyirize bw'abakozi binyuze muri firime binyuze muri firime biraba bigenda kuriya ariko ntabwo ndi umuntu wabyirutse ndi umuntu uzakora firime kuko no muri virusi tegeye n'izi bintu bya ekonomi ntabwo aribyo bintu nari mfite mu buzima bwanjye ntabwo uvuze ko ari ibintu byanguriye mu buzima bwanjye ariko ngasanga ifite agaciro nkabikomeza ntabwo waba wibeshye none ubwo se inzozi zawe zarizihe inzozi zanjye ntangira filime ntoya zawe mbere mbere yuko urumva bakoze muri keya sosiyali utanga porojegito avuga utari ko twakora filimi kugira ngo dukore ubukangurambaga noneho inzozi zawe zari zarizihye ku mwana w'umusore ukuru wumva gushaka gukora iki nkiri mutoya byonyine nakobe kubyema kinamico byari bindimo ariko ntazi ko umuntu abikora nk'umwuga watunga umuntu ninjiye muri filime mbona yuko ari ibintu bishobora no kubyara umusoro bigatunga n'umuntu aho rero nawe mfite gahunda yo kubikomeza ni nayo mpamvu zirazishya nayikozeho nta nkunga Ku amafaranga nari mfite naremena ngiye gukora filime noneho yacuruzwa ikajya ku isoko ikabyara umusaruro kandi uretse gushimisha abantu nange bikangirira akamaro aho rero niho natangiye filime zirazishya yo gucuruzwa ariko ubwo aho nayo na none ko bishoboka gucururika filime ni uko zazinaguye nakoze ntigeze nshyira ku isoko nagiye kubona ngo ziri ku isoko atari igihe wazihashyize ndeje n'umuntu wambwiye umutije arambwira ati iyo firime yasohotse byibura ku munsi ushobora kwinjiza ibihumbi ijana ku munsi kuri iyo firime yego numva birantangaje nkita numva yuko bishoboka ko abanyarwanda aho urwego bagezeho ushobora gukora firime bakayigura kandi nawe ukunguka ni uko runa tangiye zirazishya none se ko amakuru avuga ko wayishyiramo hafi miliyoni zirenga cumi n'eshanu muri zirazishya ubundi ibivugwa nibyo irafu y'umwihariko ya mangahe iyo ubaze inyungu havuye mangahe ayo makuru mu by'ukuri ntabwo ari inyuma ntabwo nagiye mu mibare neza ngo uve ngo niyangahe ariko nibyo ko nashoye amafaranga menshi mu kuyikora nkangahe icyambere nawe njye nigurira ibikoresho byagutwa yangahe ibikoresho ngira ngo naguze kamera zari zikiza yampagaye ku nko ku miliyoni enye magana inani ntibiguze amadolari ibihumbi bine magana inani ubwo birarenga nka miliyoni eshanu miiyoni eshanu ngura eh, indi uh, ya ntuza komputa kompiuta nini yampagaze nko madorari ibihumbi bibiri magana atanu ngura ngakoz ikoresho bis miliyoni cumi ndiko aaye amadorari ibihbi maumbrio ayanye amadorari ibihumbi makumyabiri dubayengiye gra ibikoresho kandi nkava nsigaranye makeye uh -huh. naguze utuntu twinshi n'ubu ndakya bifite ibikoresho byinshi naguze n'amatara mbese mm. ibintu byose nubaka studio mu rugo mm. byabinda youmuziki ntago ntabwo nayinzi maze kumenya ko udakoresha ubonetse wese ari arikwica ugomba kuyikorera mbese mm. ngo studio yose yuzuye iy'amajwi rero byonyine ibikoresho e, miliyoni makumyabiri zari, zari hafi ubwo uh -huh. no, no no, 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 ni ibikoresho ntaratangira no niyo ntangire firime ubwo nagiye nshoramo hari iyo nashyiragamo miliyoni eshanu yindi mm. nkashyiramo esheshatu gutyo kuko mm. zari ntuza nyinshi rero ntabwo nigeze nkora iyo mibare mm. eh, ariko ubwo mu cyumvikana zirazishyirwa kuba e, yafashe nka miliyoni makumyabiri cyangwa mirongo ushyizemo ibikoresho uzagiramo mirongo itatu uzagiramo imyuga aya mafaranga se yaragarutse cyaresi umuntu abyumvise ni menshi yaragarutse mu ntangiriro mu ntangiriro twakoga filime ayo ushoye tuvuge niba ukoze nka epizode nkeya zagutse nka miliyoni eshatu ukaba wayarenza aho gakeya mu ntangiriro ukaba wayarenza aho gakeya natwe epizode zigera mutuva nk'ishuri nakoze nk'ishuri eshatu nayikoze nayo ntarabona igihombo noneho ntangira kubona intange gukora kuri ya nyungu nayo nakoze ku buryo iyo nza gukomeza ni ya nyungu niyo nabonye nari ari kuyimaramo rero kubera ko nk'uko nayikubwiye nize ekonomi ni ntange guteka intange ndabihuza ubuhanzi n’icungamari ku buryo ibintu bya byose nabikoraga mu mibare niyo yandikaga firime nka senene nabanza kuyishyira mu mafaranga nkavuga nk'iyi aho kugera kugira ngo nkore tujye ku gisenyi ku kivu niba nshaka amazi twagiye kuri muhazi hafi ibintu nk'ibyo nkabishyira mu mibare ku buryo igihombo ntagire igihombo ariko naje kugera aho dukora firime tukabona igihombo bigeze nk'umwaka wa bibiri na cumi na kabiri ba bantu nakubwiye nabonye bonyine banyigishije baha igitegeko uvuga ngo nkoze firime nayicuruza mu by'ukuri nabo bari bakeye twarasangiraga hmm. mu ntangiriro ugakora filimi nabo bagahita bagura david imwe bakagenda bagatubura nabo bagacuruza mugasangira kandi ukunguka noneho ariko bagenda no baba benshi nebbaraducura nabandi batangiye kwinjao baraducura baraducura bari bazi gucuruza baturusha gucuruza begereye abakiriya mbese umwuga wari ubucuruzi twe mu umugabo wacu wowe twaye dushoboye no gukora firime ahubwo iyo baza kuducururizayo ndatwara ikunguka ariko baricururizaga nibo bituma duhomba duhombye rero njye muri ya mibare yanjye ndakora ndavuga ntabwo ngiye gukomeza gukora firime mpomba ndahagarika ndahagarika ngira ngo mperuka firime mperuka sinzi imyaka ariko haje igihe kirekire niba mwumva neza ubwo igihombo wagize ukora zirazishya nicyo cyatumye uva mu gukora firime firime ntendie mo nkora mbona izo turimo dusohora ziduteza igihombo bituma umuntu akora no ku nyungu yari yaragize mbere ni byatumye avuga ngo reka tube turese ture aho bigana ariko ntabwo ngiye gukomeza gukora filimi ngamije kwishimisha ko gukora firimi nabyo iyo ukoze firimi ikaba nziza nawe biragushimisha ubwawe ariko si ngiye gufata ku mutungo w'umuryango ngo nishimishe nshimishe n'abandi bayireba hanyuma n'abayicuruza bungukiremo mu rugo nta ntagisubiramo ariko cya leta bano bishoboka ko buri muhanga mwiza mu kwandika filimi bigendanye n'izo zatambutse wajya utubwiraho bitumvikana ku mpamvu nyine igihe cyageze akavuga utiriwe kamenetse gukora firimi gushimisha abandi ariko ngewe kugwa mu gihombo hari abatekereza ko wenda wenda hari izindi mpamvu zatumye uba uretse gushyira hanze firimi igihombo cyakurikiye zihazishya nicyo cyatumye ko kuva muri filimi icyatumye mpagarara cyambere ni cyo uko nabonaga ndimo nshobora guhomba ngakora ku nyungu niyo mpamvu ya mbere ahubwo icyatumye none ntagumye no kubitekereza ntagumye kubiteyi kuko nashobora no gukurikirana ngo ndebe niga nubundi buryo bwo gucuruza niba ndi bacuruza ndebe niba tunguka koko ngo nanjye mbikore nunguke niba ntarebe isoko rya yutube nkuko ndarekore ngo ngome ngo ese bo barunguke ndebe nange mbikore ibyo sinabigiyeho kubera iyi mpamvu igiye kukubwira nuko muri icyo gihe hari ntuza abandi bakaragitana akubwiye bariya bimena mwari ufitemo basekaganda samusuri kanyumye n'abandi baje gukoreshwa n'ikigo umbabare sinkevuga kubera ko twagiranye amasezerano y'uko bika ibanga yo kubika ibanga amasezerano twagiranye kandi nubwo benshi bakizi nubwo benshi bakizi hano bizaturuke ku bandi ntibizanturuke yuko amasezerano ni ngombwa kuyubahiriza noneho ni ibintu byatumye njya mu manza bifata imyaka itandatu yose undi uri mu manza kuko urukiko rw'ikirenga nabwo binyuze mu nzira y'akarengane gusaba ko ndengarwa ko inkiko zagiye zindenganya bivuze ngo baragutsinze baratsindaga hose hose mu byumvikaneza baragutsinze baratsinze kuva hasi kugera mu rukiko noneho nitabaze inzira y'akarengane akarengane hanyuma urukiko rw'ikirenga ni rwasuzumye koko rusanga harimo akarengane urushamo urubanza rwa nyuma kandi aho ndahatsindira ntabwo hano wenda twajya kuvuga impamvu uko nagiye nsindwa ariko nagiye nsindwa numva ko ndengana kuko narebaga nka riba imanza hanze izo mazi ukuntu ziburanwa nka sima mategeko kuko iri tegeko ryu ibihangano rya koperayiti nageze aho ingingo zose zirigize nzifata mu mutwe nzifata mutwe ku buryo n'agasoma ibitabo byinshi nka riba imanza nyinshi siniba impamvu ndi gutsinda urubanza bari kugutsinda bari kutsinda noneho bituma rero nange shikama ndakomeza ngizi imana ngeze mu cyerekezo kirenga amasanga abacamanza batanu mu abacamanza batanu kandi babandi bandi nakwita simvuze ngo ni topu mu gihugu abo rero mbageze n'imbere numvise nisanzuye no mu kuburana kandi ko kubaca urubanza ku buryo nturandusubiramo nkumva wagira ngo ni nguva ndanyuzwe urubanza rwiza bivuze ko noneho waratsinze naratsinze hanyuma tujya batugira inama yo kumvikana noneho abari batsinze bemeye ko batsinzwe twumvikana ku nyungu bagomba kuyo bagomba kuma indishyi bagomba kuma nazo ntabwo bivuga umubare kubera nyine ko twumvikanye yuko biba ibanga ariko baraziguha ariko cya rese reka tubijye mu bizzi

n'abakina iyo ntayo amasezerano twagiranaga nayo gukina hanyuma bikarangira ntabwo tugezeho tugira amasezerano yo kuvuga yaremewe kujya mu yindi firime uwo muntu mwakoranaga sekaganda yaremewe kujya mu zindi firime ntabwo ni sekaganda yego ni urugero ni iteka yego iyo ugiye kujya mu yindi firime nta kibazo akajyayo ariko iyo agiyeyo ntabwo ajyana karagita uyakinnye niko amasezerano yavugaga we ntabwo hirwa nta masezerano ariho ntatugeze tugira amasezerano nta n’impamvu yo kuyagira kuko niko bimeze yego niko bimeze burya karagta igihangano umuntu uriya mazina tuba twahimbye aba ari ay'icyo gihangano umuntu azamo yitwa tuvuge ni wo ubuvuzi ese kandi reka tuvuge niteka garasiyani kandi ni umuntu w'umugabo ntabwo yigeze wowe ntigeze na rimwe akora ikosa na rimwe habe na rimwe ubwo turazi kubivuga we nitega arasiyani nk'umuhanzi nawe ubizi aza gukina yitwa sekaganda yakinnye yitwa sekaganda yego agiye ahandi nawe yitwa akina yitwa andi mazina nta nta n'umwe ugize ari gukoresha yego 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 none se muri kiko mwaburanaga icyo twaburanaga ni uko igena aje kubona ubona hari ikigo cyafashe ya mazina kimuki yakoresha mu bucuruzi ariko bo bari bagenaya amasezerano yo kubakorana ibyo bisi nzenya bakagira uko babitambutsa yego noneho rero izo nze nyine bazitambukije ariko babikora muri ya mazina kanyobya sekaganda kandi bagomba kubikora mu yandi mazina bashaka ariko atarayungayo ya na hanze mbese bwo kujya kureba ngo neza kayita nkore njori njori nimara ikayi kayita nkore yego yagombaga kujya gukina muri iyo filimi cyangwa se iyo gahunda baramuhayeho yakoraga ariko ahawe izina ahawe indi izina rimwiteriwe cyangwa irindi izina rindi ritavuze kanyobya yego yego koko ubwo ngubwo iyo wumvaga izo nsenya bakazitira kanyobya byagabwiswe ko ari rye nabikoze yego ariko siko nta masizoni mwari mufitanye kuki byagiye mu nkiko ntabwo nigeze imbare gabo uwa ikigo na reza ikigo cyabikoresheje kitasabye uruhushya kuko nigiye cyagombaga kuza gusaba uruhushya kugira ngo kibikoreshe ariko sananura nyine umuntu yakwibaza ko nta masaziro ufatanye nta bantu kuki wagiye kurega ikigo waraniraga ko nyine bikomeza kuba copilite yawe kukugira kubarengeraga iki mbese kugira ngo byumvikane byumvikaneze habaye imiki ugiye mu rukiko baragutsinda ugera ugera hejuru noneho avuga uti uratsinda ko mwakumvikana waraniraga iki kuko uyu musaba abahanzi bafite n'icyo kibazo cya copilite yewe urabizi itegeko hari rirengera umutungo mu by'ubwenge ariko umuhanzi aravuga atariki igihangano cyane gihantu agikoresha ugasanga moteri arabicuranga warengeraga ikigo wenda n'uyu munsi n'umuhanzi mutoki udukurikiye yumva impamvu icyo washakaga guharanira uburenganzira bw'umuhanzi ubundi buri mu bwoko bubiri hari icyo bita uburenganzira nyamuntu uburenganzira nyamuntu bivuze ko niba nkoresheje mpanzi igihangano nubwo we jeanvier ntakikugurisha ufite uburenganzira bwo kugenda nawe ukagitubura ukajya ukagikoresha ariko uburenganzira nanyuma bafite uko ukijyanye ni ko ugicuruza ntushobora kugira ukijya uhinduramo iyo ubwo uburenganzira nanyuma ntubwange uba usagare tuvuge reka dufate igitabo kimenyerewe tuvuge uguze igitabo cyanditseho ku gifuniko handitseho ko jeanvier nibo wacyanditse icyo gitabo ukijya iyo ukiguze kiba ari icyawe ushobora kugisoma ushatse n'impapuro wazica ushatse abantu bagicana wagikoresha icyo ushaka kuko wakiguze ariko ntabwo ushobora gusiba rya zina jeanvier ngo ushyireho iry'undi muntu yego yego kuko ubwo ni uburenganzira nyamuna niba ariho udashobora gusiba izina rya jeanvier ngo ushyireho iry'undi muntu nuko ushobora no kugira icyo uhindura muri cya gitabo kuko ugihinduye rya zina reka guma wumubesheye wavuze ngo niba byanditse kandi hari byinshi wahinduyemo ubwo uburenganzira nyamuntu ni ukuvuga ngo igihangano wa hanze nta muntu ushobora kugihindura umwimerere wacyo kandi ibyo bintu ntabwo bitangwa ni ukuvuga ni ibintu nzana mpfa bimeze gutyo narangiza nkabirega abana banjye iyo rero ugize icyo ubikoraho uba umbangamiye kandi ushobora kubikurengera kubikuregera kuri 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 uriya bukaragitariyeho nk'ubwiye barabafashe noneho bavugishe ibindi bintu ntiwavuze kandi muri iyo mazina aba we waba hanze urumva aho barandengere ku kuburenganzira nyamuntu uburenganzira ku mutungo iyo ukoze firime iyo umukinnyi yaje gukina firime niko bimeze we aza burya burya umukinnyi uretse arakina ukamuhemba akagenda iyo arimo akina burya akina ibyo umuntu yanditse kandi akabikina akurikije amabwiriza burya ntabwo yemerewe kugira icyo ahindura muri sikirinike we ubibonye ukabona hari icyo bita mu gifaransa mirakel doti runaje hari umukinnyi aba ari kuri sete akavuga nk'akantu utari wanditse wowe kandi ukabona ntacyo gatwaye ni wowe uko ukemeza undi akemeye ariko ntikaba akabaye ake ni ukuvuga ngo akina uko umutegetsi niba rero nta burenganzira afite kuri firime iyo burenganzira nyamuntu iyo burenganzira ku mutungo arakina ubundi akagenda ni ukuvuga rero ko izi rya firime bakinyemo n'ubundi warukire umutungo wanjye nyabara amazina yego hari uburenganzira nyamuntu n'uburenganzira ku mutungo noneho rero nta n'uwo kwifata ngo ajye kwibyaza umusaruro mu buryo bw'ubucuruzi atariye twavuganye bivuga ngo byari ibyanjye ku burenganzira hanyuma no ku burenganzira mutungo hanyuma mbona ikigo ikigo cyabikoresheje ndebye amasezerano bagiranye nsanga abo bakinnyi ntibigeze bagiha uburenganzira bwo kubikoresha bwo kuzakoresha iyo amazina ni yego ntaha na hamwe babahaye inzenya zabo ariko ntibigeze batanga uburenganzira bwo kubikoresha niyo mpamvu iyo usanga baratanzwe ubwo burenganzira nari kubarega bombi wari kurenga w'ikigo ukarigana nari kubarega bombi impamvu ntari kubarega bombi ni ukutiyekwereka yuko iyo bakosheje umuhanzi nkuko nguku indishyi ahabwa zingana n'ibyavuyemo nibyo bacuruje byavuyemo nubwo rero uwagize icyo akuramo wese aba agomba kugisubiza nivuga nari kubarega bombi nka rega ikigo cyasaruye na rega ariko ngo bose basubiza amafaranga bakuyemo yego kuko nasanze nta ruhushya babahaye bigeze baha icyo kigo ngo bareze ikigo ndetse imanza zatangiye gihe cye zirangira gihe cye imanza zatangiye muri bibiri na cumi n'icyenda zirangira mu y'umwaka

ntahatiriye amasezerano twagiranye n'ikigo ntigize imvuga izina ariko abantu bavuga ko ari izo miliyoni icumi biri aho ngaho wenda ikigo abantu barakimenye kubera ko ari ibintu n'ubundi byagiye bivugwa tutaragira n'ayo masezerano ariko aho amazezerano twayagiranye indishyi two mu masezerano ntitugomba kubivuga wamaze kuyakira se narayakire cyane ubwo bivuze ngo hafi y'imyaka itandatu irashize ukuri uburenganzira ku gihangano cyawe cyane cyane ikubara amazina yabaseka gahanda samusuri ntandi twamenye yego ubwo rero hari abahera kuri ibi byose wanyuzeho muri sinema n'igihombo cyakurikira izi bakavuga ati niyo mpamvu cyaresi yaretse gukomeza gutunganya filime twavuga ko impamvu yaba ari uko izo mpamvu zaba zagiyemo kuva hari igihombo wowe nacyo umuntu akavuga ati niyo mpamvu ubuhanga bwe muri sinema ntutekereza ko ni igihe kimwe nyuma y'izi mpamvu nyuma wenda yo kongera kwisuganya niba ariko nabivuga vuga uti wenda mu gihe kimwe cyangwa se mu myaka iri imbere muzongera mubone ibihangano byanjye ibyo uvuga ni ukuri ni uko numvaga nanjye mbikumbuye no gushaka kureba n'amasoko ariho niba kuko aba yarimo uburyo bakora bibungura nka twagiye tuvugana kuri yutube ngasanga kugira ngo uzagere ku nyungu bivunanye kandi hari igihe ushobora kuvuga ngo ngiye gusura amafaranga nk'umuntu nanjye na wize ekonomi hari igihe ndeba mwahitamo nihe nashora haruta ahandi nkavuga niba se nishora miliyoni icumi ngashyira kuri yutube nkazayagaruza nyuma y'imyaka icumi ese nyashyize mu kindi kintu kitari icyo ngicyo nakugabugira nkabigereranya ariko kubera ko burya inganzo ibidukiri gita ibidukiri ntekereza cyane cyane ntekereza nko kwandika kwandika nkabibika cyane cyane ntekereza ngo igihugu cyacu gifite rwose ibintu byinshi umuntu yakwandikaho yewe mfite inyota yo kwandika ku mateka y'igihugu filime zivuga amateka filime zivuga urugamba rwo kuboza igihugu kuko narubayemo ni nanabayemo numva kubyandika byanyorohera jenoside yakorewe abatutsi uzi ko dufitemo ibintu byinshi cyane dukwiye kubwira isi ibyo bintu uko ari bitatu numva mfite inyota yo kubikoraho amafilime kuko nasanze turimo dukora filime twazitega uri kumucyenda ijambo twazitega izo urimo uravuga mwazitega sinzi umwaka ndatekereza ko nka nyuma y'amezi atandatu kuko hari utwo mugiyemo nka nyuma y'amezi atandatu nzatangira kwandika hanyuma igihe nzasura firime isi nakubwira ngo ni ryari, ariko mwazitega ntabwo nifuza gukora urabona hari firime turimo dukora muri ino minsi z'inkuru zisanzwe nyine ugasanga turimo turigana n'abanyembe kuko bazikora kandi ubatangiye cyane ntabwo ushobora kujyana ku isoko nabo ikiza ni uko wajya mu bintu badafite inkuru badafite nawe aho ubarusha imbaraga nka ba nibyo ntekereza agiyewe cyane se hari ahantu wenda dufashe twumve imvano yari aya mazina bisa naho wagiye mu nganzo bidasanzwe amazina aravugwa aramamara kugeza na n'uyu munsi hari umuntu ucyurana n'itegeko avuga ngo ati dore sekaganda nk'iyo rero byagufashije ikingani rye kugira ngo ari amazina uyahitemo ubundi ntangira gukora firime nashaka gukora firime zivuga ku buzima bw'abantu noneho nkajya hari igihe rero iyo ufashe amazina asanzwe hajya ushobora kwibeshya ukavuga ibintu bisa n'iby'umuntu muziranye bigatuma yakeka ko umuvuzi mpitamo kuba amazina y'ibisimba ku buryo n'uwo wumva bizahuriranye azumve ko atariwe negeze mvuga kandi kuko izo nkuna zikuraga mu bantu n'abo tugane n'ikingo itangira nkabyandika ariko mbiha amazina y'ibisimba kuki rero tuvuge urugero nafashe nk'izina kanyombya mm -hmm. Ka, kuri kanyombya nashaoka gukora umuntu umuhangano perisonaje fictive cykarata umuntu wivugira ibyo ashatse byose ntategwe kandi yumva inyombya ninyombawenyiyobyamukinyarwandam se sekaganda burya mm -hmm. dufite dufuka dufite icyo bita inkoko y'inganda ni udukoko tuba ari duko niyo kabara agasake kangana urwara ntigatinye inkoko kazi nini gutyo karayuri umusore turamenyereye n'inyoni ntabwo zirifite ubu usanga ishobora kugira abagore benshi ubundi dufite ububwo bw'inyoni usanga inyoni ari imwe ifite iya ariko uko tuzi umusore tuzi ko ugenda agenda kandi koko muri karakita y'uwo muntu ni ibyo twakora hanyuma hariya nagiye nzimiza tuvuge iyo uze nka mukarujanga urabona uko angana n'urujanga uko rungana cyangwa inzovu na nyina nyiramba koko bangana ni ntoza ahongaho hakazamo no kuziriza yego iyo yaje gute nyine inzovu gihagararo ni izina ntibihura aho nyine ndashaka nyine kumva kujya mu nganzo bukaduhariye amazina kuri abo ngabo nkubwiye batatu nyina wambogo inzovu na mukarujanga ntuzanabo ntibihangana umuntu byari bifite uko biteye ariko byo bidafite umwihariko uhambaye ariko ngashaka ngaho ashaka kubizimeza mazina ajimije atandukanye n'uko tubabona mu maso ni ibiri iyo usubije inyuma kuri karere yawe muri sinema nuyu munsi igikomeje twumvise ko hari n'izindi filime uteganya gushyira hanze filime zirazishya uyisobanura gute yagize yagizeho uruhare kuri cyarisabye hano munsi turimo turabona uruhare rwa mbere ni uko burya byavugaga ku ngo kandi ni ikintu ku mutima wanjye kifataho cyane kuvuga ku bibazo by'ingo n'uvuga inyandiko ubwayo n'umvaga muri jya nanjye mfite ubutumwa n'ubwo bwo kubaka umuryango nyarwanda ni ukuvuga muri gihe numvaga ko hari icyo ndi gukora yego ku byo byinjizaga nabwo niko byinjije mbere ubundi bitangira guhomba ariko nkuko nabwo muri rusange ntabwo navuga ngo ngo sinema yari ampombeye kuko nkuko nkuko nkubwiye hari ibyo bihangano nagiye nkena buriya hari ibindi bitazwi nagiye nkora cyane cyane burya amakinamico yo kuri radiyo burya navuga ko ubushobozi bwinshi nabonye ndikamubyita amafaranga menshi nabonye ari mu makinamico yo kuri radiyo kuruta ari amafirime mwabonye kubera ko babonaga biriya nakoze bakampamagara cyane aba ngiye mu isoko gupegari nkavuga biriye bikaba ari ikintu nerekana ko nakoze bikabigeze niyo ngo muri rusange ubu ngubu yego hari ikigo nakoreye nkora umushahara ariko ayo nakoreye umushahara yari ari ugutunga urugo gutunga urugo ibikorwa byose mfite byavuye mu buhanzi niyo mpamvu uno munsi rero navuga yuko nyuzwe mu byo nakuye muri ubwo buhanzi firime zirazisyeho yari yateje imbere cyane kuko yatumye n'aya mazina akomera akomera n'abayakoreshejega n'abayakoreshejega bayakoresheje kubera nyine ko yakomeye nka sekaganda ni izina ryatangiranye na zirazishe muri andi yambaye ntabwo ririmo ariko yarakomeye ku buryo abantu batinyuka kuyakoresha nubwo yakoresheje batambwe sababuriya ubu uruhushya bari kugira icyo bamuha ko bahira ubuntu ariko nuko abayakoresheje batambwiye nabyo hari icyo byanzaniye ubwo rero navuga ko Nungutse mu buryo bubiri ku kwiyubaka muri gihe kumva ntanze ubutumwa no kuba hari icyo byanyujije mu rugo rwanjye. gukundwa kwa zirafirini ubona ko haraturutse ku kiri burya igihe ikintu cya mbere ntekereza ni inkuru ni inkuru inkuru yazo nanjye ni inkuru n'ubu ngubu nyuma y'imyaka makumyabiri n'ibiri zibiramo rimwe nka nkibaza ngo ariko ibi ngibi nabitegereje guta ubundi kandi nanjye nabyandikaga burya iyo umuntu yandika firime burya abantu ntibamenya ko burya bareba firime tuba twamaze kuyireba iyo uri kwandika uba ubirimo ubiriho ku buryo uba uri kwandika ugatura kugaseka ubu uvuga uvugisha abantu n'umuvugana ugatura ugaseka umugore niba wajya wumirwa areba andi muze kanivugisha undi kwandika firime rero navuga yuko ziriya firime nanjye ubwanjye zaranyuze icyo numva cyatumye zikundwa ni inkuru ya mbere ikindi burya nagize abakinnyi mu ntangiriro mu ntangiriro ntago bari abakinnyi b'ibitangaza ariko bari abakinnyi bonyine bari kugaragara bari bonyine noneho tumara n'igihe nagize aho rero noneho menya buri mukinnyi imiterere ye no mu kwandika ugashingira mu mubizamworohera gukina hakaba ari nk'umuntu utamye gufata umutwe cyangwa uzi ukora ibintu by'ibimenyetso maze nkagendera kuko ubona niba ufite iyo gahunda yo kubakoresha igihe kirekire nkajya nandika njyanye n'uburyo bizaborohera gukina n'ibyo bituma mu mikinire nayo bigenda ugasanga karagita umuntu umuhangano ajyanye neza neza n’inkuru ku buryo wagira ngo hari niba uri kwikina ndetse n'imyitwarire yiwe ya buri munsi yego ku gusa muri ibyongibyo n'ibyo ngiye kuvuga ni uko hari abantu ubundi mu bihugu biteye imbere umukinnyi iyo amaze gukina amaze gutangira kubijyamo amubwira kugira n'igihe cyo kugira ngo umukure mu mu byo yakinnye bitamukukiramo mukagira mukora buryo amenya gutandukanya ibyo yakinnye nibyo ariho ariko hari abantu bagumya kwitwara muri uru muzu ugasanga aritwara nk'uri mu mukino ibyo rero ni akaga umuntu aba yagushije kuba adashobora kuva mukino ngo asubire mu kuba umuntu nyamuntu nkuko yari asanzwe arimo mu byumvikana iyi filime hari uruhare yagize kuri karere ya nkuko bivuga ariko kandi hari umuntu ushobora kwibaza no ese aba bo hari icyo yabafashije urugero mu minsi ishize samusuri yaratabaje asabantu kumufasha hari abavuze muri sinema mu myaka yose yamazemo nta kintu cyavuyemo muri za zishya n'ahandi hanyuze nta kintu cyavuyemo uwo bisobanura guta haba yo kutiteganyiriza izo karere zabo ni amafaranga yavuyemo nta kintu bakuragamo twabonaga fema ariko idaherekejwe n'amafaranga icyo kibazo kiri bu kugisubiza kuko buri uko bakinaga barahembwaga kandi ntago bahembwaga ayo guhitaba bajya ngo bamare byari guterwa n'umuntu uko yitwara ntabwo abantu baba amafaranga yo kubakiza kuko bakinira uga ngo ni ko kubakinira ayo twumvikanye mm. yarangira kandi nta nuwo bakinnye muri zaaziyagukra bagiye bakina n'ahandi na mm -hmm. hari abantu o bagiye babakinnyi bakomeye noneho bakabona n'ibiraka ahandi bagakora bakwamamaza mu bigo bikomeye n'ibindi bakazamuka bakagira bakagira uko babaho rero mm -hmm. ikintu cya mbere numva nabana rabamariye mu ntangiriro nuko ukubaka izina bakamenyekana atari za karagta bo kuba bamenyekana <tun> noneho bagashakishwa nahandi iyo navuga ko ni igishoro cya mbere kuko bari mu bantu ba mbere batangiye abitwaye neza kandi barakomeje baakomeje ufashe n urwego rukomeye cyane n'abandi rero guterwa nuko umuntu agenda yitwara ubwo rero ntabo abahaye amafaranga yo kubakiza bakizina mbahemba n'uko twagiye tuvugana ibisigaye

muri firime ngo tuwene ko ari firime yatuma umuntu ayikurikirana ndemeranya nawe koko kuko nk'uko nakubwiye ko nigeze kwiga ibijyanye no gukora firime tekinike zabyo ariko ntibajya kubwira yuko nafashe n'amasomo ku bijyanye no kwandika kuko nandikaga mu buryo bwa kimeza ntambunye agaciro k'inkuru cyane inkuru ni ikintu gikomeye nicyo firimo iba yubakiyeho iyi inkuru ibaye nziza ushobora kugira inkuru nziza amashusho n'ibindi wenda ijwi risohokane binagaragara wenda utavuga ngo ni byiza nk'aha ariko igakundwa ariko iyo ugize amashusho meza n'amajwi avuga neza n'umuriro rwiza ariko nta nkuru ari amashusho agenda akurikirana usanga ni nk'ikibindi kirimo ubusa ntabwo rero byagutera wabikunda ndemeranya nawe n'ababivuga rero yuko hari amafirime ameze gutyo utangira kure burya ifirime iyo umaze iminota cumi n'itanu uyireba itaragukurura akenshi urayireka hari firime utangira ugahita uyireka kubera ko ntabwo ugomba gukora ku buryo minota ya cumi n'itanu umuntu aba amaze gukurwa yumva atarekura rero firime izo ngubu urazitangira uwatekereka ugahita uyireka kubera ko itagukura kubera ko nta nk'uririmo igukurura ibyo ndemeranya nawe wifuka uyu munsi ntabaye abakinnyi babiri cyangwa batatu ureba ukavuga uti zirazishya ni umusaruro wa zirazishya muri iyi firime inakoze abakinnyi twatangiranye harimo abakinnyi bashimisha ndebananye nkumva ndishimiye uwa mbere nishimira rinete kagarasiyane nawe iyo abivuga avuga ko ariyo atangiye akina zirazishya ariko uburyo yazamutsemo icya mbere ni uko yari umukinnyi w'ubundi w'umuhanzi wifitemo ubuhanzi icya kabiri ni umuntu navuga ufite ikintu cyitwa disipurine ni umuntu w'umugabo uri ku murongo ibyo byaramufashije rero ariyubaka arakomeza arakorora arakomera iyo mubonye numva nishimye undi mukinnyi nawe wateye imbere uh, mbona wateye imbere kandi mukishinye gatoya mm. ni uikina hari filimi iri ku ntuza y'uruhekanind nie ushakisha izina ndumvanyibagrekandikampere no ku, kuri ntuza kuri samusure samusure burira nawe nawe yifitemo ubuhanzi uretse ibyo bintu byamuguriye ejo bundi kandi bishobora ntibigwira abagabo nundi byose byamugwira ariko ni umuntu wazamutse kandi mu rwego rwa sinema arakomera umuguni babiri wa gatatu umuhakoranye na benshi uhita na benshi ndimo ndavuga abakomeje abakomeje kariyeri abakomeje kariyeri ndimo n'ibagirwa ifirime indi firime ndende mu mafirime ari mu mafirime y'uruherekane kuri yotube menshi cyane nabuze izina rye ariko kanyinya nta we sinamushyiramo kubera yuko ubundi we izina ku ntoya ryari rimeze ryari kumugeza kure ariko ntabwo ifitemo ubuhanzi bwatuma agira navuga ngo byamugira akamaro wabona koko no mu butunzi bwe byamuzamuye ntabwo ntamushyiramo ndimo ndashyiramo abantu byagiriye akamaro ukabona ko bigaragara buri wese ndaryibagize n'abamenya bamenya bamenya nta mwara akoranye twara icyanyi twatangiye gukina akina ntabwo akinkinyiraho nini ariko aho yayikinye yayikinye neza kandi afatiraho yakinkinye heza muri izi rero yazishya yakinyemo yego muzaba sinzi hano mwibuka acuruza inyama yatangiye gucuruza acuruza inyama mu isoko se aganda ajya kugura inyama akaza akazita ku isoko akagenda niho natangiye kumukinishiriza ariko yahise azamuka afatiraho ubona ko yinjiye muri sinema kandi mu ukabona muhagararanye n'ubu ukabona ko ari umugabo byagiriye akamaro nk'ubwiye ni abagabo byagiriye akamaro yego twumvishemo sekaganda twumvishemo samusu twumvishemo n'abamenyi n'abandi barakomeje ariko nahisemo abagabo yego hari umuco wo kwibaza se ntabwo gusa mwakoranye cyangwa wenda na nyuma ziraza ishyaha wajya ufashe kwinjira muri sinema uyu munsi wicaro kavuga uti uriya wenda namurangiye muri kastingi uriya anamufashe kujya muri filime iyi niyi wishimira iterambere kuri bo abo batatu nakubwiye ni ibigaragara mu maso ko bagiye bagira ubutunzi bubafasha buvuye muri sinema ariko aba twakoranye ni benshi kandi nabo batunzwe n'intunzi nubwo bafata banzo na nyina nta kandi kazi bakora ntarekone ni ibyo bakomeje muri iyo karere ku buryo bigumya kubafasha abantu benshi benshi twatangiranye abunzi babivuyemo bafashe bavuye muri sinema ntabwo ari benshi abandi barakomeje bakomezanya n'abandi mu gihe nge ntihagaritse ariko bakomezanyije abandi kandi ukabona bibatunze bariho hari abanditse nyine wafashije uyu munsi bari ku isoko wenda batanyuze muri zirara zishya ariko uyu munsi uvuga uti namufashe wenda kujya muri kasingi arakomeza namufashe wenda gukorana n'akantu na karakomeza uyu munsi bari ku isoko turi kubabona hari abahari ni benshi ni benshi twajya duhura n'abana nagiriye inama hari n'abazakungesha inama bashaka gukora filime cyangwa bashaka gukina n'ahandi hantu nkabarangira ariko ubu nicaye nkabwira ngo uyu n'uyunguyu byangora ni benshi ni benshi ariko barahari mwakoranye barahari barahari mwakoranye barahari ni imyaka makumyabiri n'ibiri umaze muri sinema ese hari ibyo ubona leta ikwiye gushyiramo imbaraga uyu munsi mukavuguti sinema arahe igeze ariko leta ishyizemo imbaraga kuri iki gice twa sinema twayibona ku ruhando mpuzamahanga ubundi ahandi twagiye tubona sinema zitera imbere ubonaga leta yashyizemo ikiganza kigali igafasha abantu bakabitera imbere navuga ko twebwe yatinze kwinjiramo ariko ubu biragaragara ko itangiye kuzamo buhoro buhoro ntekereza ko impamvu hari ibindi byihutirwa kurushaho ariko irimo iraza buhoro buhoro rero ikintu cya mbere njyewe numva no gushoramo imari gufasha abantu bakora amafirime gutinyuka kujyamo ntabwo za firime ebyiri nakubwiye nakoraga nta mafaranga yanjye nashoragamo yabaga yatanzwe icyo nayikoraga numvaga nanjye rwose binteye ishema no kuyikora nimba nkacyo n'imbaraga zanjye zose ariko iyo urimo ukora mu mafuka ntabwo nyine ukora upfumbase ubwo leta ishema imari twabona twakora firime nziza zifite agaciro hari wenda turimo turagana ku musozi ariko hariya se umukinnyi mwiza wa firime kenshi nk'iyo mugiye kumuhitamo hari hari ibikwiye kuranga cyangwa hari ibiranga umukinnyi wa filime kuri wowe wagiye uhitamo waba mwagiye mukorana hari ibyo wavuga ngo ntidashingira kuri iki hari umuntu ureba ko avuga uti muraza ava mu kinyungu filime yego ubundi iyo wanditse filime ubunatekereza n'uwa umukinnyi wumva imiterere y'umukinnyi uba yumva wowe uba yumva rero iyo uhaye koko uwandika si utoranya abakinnyi ariko uyobora umukino arabanza nawe akayisoma akayumva akamenya buri muntu uko ateye hari icyo bita isura uko umuntu agaragara uko umuntu agaragara tuvuge nk'umuntu urareba uzi nk'umuntu w'umucuruzi dufite uko tumva akwiye kuba ameze ni umuntu w'umumotari uhita wumva uko agomba kuba mu ishusho umureba uko ameze uko tubabona tuba tuzonga tubabona mu misusire niko nako tuba tubabona tubabona iyo twandika nubakabamo imiterere tuve nk'umuntu navuga nk'umuganga mpamwe mwefirimiye gukorara kwa muganga n'umuntu akenshi aba afite akazi twagenda ngendashingwa papa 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 ubwo rero iyo ushaka gukinisha mpamwe ntabwo hari umuntu ugenda arandaga ugenderagurya hari utuntu twinshi umuntu agenda areba tube nk'umuntu w'umugome hari isura nubwo wenda atari umugome ariko iyo sura nukuntu twayigira akagaragara nk'umuntu w'umugome hari ibintu nyine bigenderwaho kugira ngo umuntu abe yahitamo umukinnyiugaye kumusoz byinshi ko twageje kubinyuramo bijyanye na nakarere yawe mu myaka makumyabi nibiri size filimu washyize hanze ibigo bitandukanye by bigusigikiramo tbone filimu nyinshi nziza zakunzwe ariko iciza kirimo nuko tubwiye uti mu myaka itandatu maze mu manza zishyize ku ruhande ko igihe kuruhandendatekerezako ihekezkkaik izindi filimeshatu cyangwa se zikazajya hanze mu gihe kiri imbere n'ubwenge uyu munsi utapurese tubwete umwaka uri imbere dushobora kuzana izo filimi ariko hari ubutumwa buri kuri wowe muri wo wumva bushaka gutambutsa cyane cyane ku bakunzi b'ibihangano bya filimi y'isinema rimwe na rimwe avuga uti ni ikinamico tukireba mwacyafite urugendo mudukore filimi nziza hari ubutumwa uyu munsi wumva wifuza gutanga mbere y'uko wenda tugana ku musozi reka mbere ku bari muwuga wa sinema uri ari kumwaka wa senema uretse kubanza kubakomeza ko turi mu bihe bikomeye byo gukora filime tutunguka ariko uwumva anyuzwe no kuba yabona na makeya adahomba ubu rwose namubwira gukomera agakomeza kuko bigaragara yuko n'ahandi hari ibyo bagiye bageraho natwe tutanirwa kugeraho natwe dushobora kugeraho niyo mpamvu ko nanjye nimara gushyira impumu nzongera kugarukamo nafashe ingamba ngakomeza ntugabari mu ngo wa sinema nabakomeza kandi ntugabakomere ibyo byose ibyiza biri imbere abantu rero bareba filime bifuza ko dukora filime nk'iz'abanyamerika kandi baguze filime mu badije kandi abadije batadusubiza amafaranga bamenyeyo kugira ngo dukore filime nziza bisaba amafaranga ntabwo byatunanira nanakwandika filime nk'amaguru munyamerika akaza akayikorera mu rwanda afite amafaranga ariko birasaba ishoramari rero ibyo tubaha ahubwo biri hejuru y'ibyo baduha bo kuko ntibatugurira bagurira abadije batadusubiza ubwo rero ibyo baduha birangana n'ubushobozi dufite ntibakire ibyo kugeza igihe bizambera bizima tukagenda tuzamuka kuko iyo wunguka ushaka kungakurushaho ni ko ugenda nawe uzamura hanyuma mu nzego za leta zishinzwe nkonguza zikwezwa zishinzwe guteza imbere sinema bakwiye kuba babona yuko hari ibihugu byagiye bitera imbere noneho na sinema ikaba mu bintu byinjiza imisoro ni abageni rwose ko nabo batinyuka bagashoramo imari kuko mu rwanda dufite ibintu byiza dufite inkuru nyinshi dufite ahantu heza mu rwanda ushobora gukina firime kuva mu kwezi kwa mbere ukagera mu kwa cumi na kabiri nta cyaguhegaritse imvura iragwa igahita hari ahandi ibi binanirana dufite inkuru nziza dufiteho gukina heza imisozi ibiyaga rwose birashoboka ko mu rwanda sinema yaba mu kimwe mu nkingi y'iterambere ry'igihugu ngira ngo tuzakora n'ikindi kiganiro dufite byinshi watuganizaho bijyanye n'imyaka umaze muri sinema ariko reka tube ducumbikiye hano ubwo nubwo nitugukenera wenda tuzakubona tuganire kuri izo filime izindi riri gutegukereza ko uzakoraho twari kumwe na Charles habyarimana ni imyaka makumyabiri n'ibiri ari muri sinema urumva ko afite byinshi bijyanye na filime nyinshi yakoze abakinnyi beza bano bari hano hanze bakora uyu munsi twamenye ariko yabigizemo uruhare ariko nanone bumvise ko ari umwanditsi mwiza w'amakinamico ese hari ikingiki zamenyekanye kuri radiyo rwanda abantu benshi bazira he ya mbere nakoze iya mbere kuri radiyo rwanda yitwa inkuracyobo y'amaraso inkuracyobo y'amaraso numva nyizi yego indi yamenyekanye n'iyihe indi yamenyekanye hari intuza yitwa isanana yariya ikigo cy'ubumwe n'ubwiyunge niyo nakoze hari iyo nakoze nakorewe na minisiteri y'ubuhinzi n'ubworozi ni nyinshi urumva ko ni umugabo mugari bijyanye n'ubuhanzi yiyeguriye ubwo rero tureka tugushimire ku mwanya watugeneye tuzi ko n'ubutambi tugukenera tuzakubona wakoze cyane murakoze cyane namwe